Ibihe byiza kuri wowe ukurikira Bwiza TV kuri YouTube. Turagushimiye kuko kwa natwe imigisha n'amahoro y'Imana be kuri wowe. David, tugiye mu kiganiro rya no hino. Kiganiro rya no cyangwa se hino no hirya. Bagiye kugezweho nande. Na nge David Eugene Marshall na Mekikayiranga. David, tugiye rero mu kiganiro cyo hirya no hino uyu munsi none nta kindi twavuga tutavuze kuri COVID-19. Ibyo byose uko byagenda kose COVID ntabwo yaburamo. Gusa mu minsi iri imbere tuzaba tuyiheruka. Abantu batangiye kubyina. Batangiye kubyina ngo imibare iragabanyuka. Kubyina intsinzi. Ariko ntibibuke ko n'ubundi twagarutse muri lockdown imibare yari yaragabanyutse. Bari batanu, bari bangahe. Tugiye kwatona igeze muri 500. Uko biri kose imibare iriho iratanga icyizere. Which is good. Uko byagenda kose nta muntu wabura ko guselebrarega make iki cyorezo kiteye ubwoba. Ubonye imibare itanye twabonye ko nimugoroba yari kuri kangahe? 150 nabangahe. Nibo babonetse ku munsi w'ejo. David, navuga ko ari ikintu cyiza ugereranyije no mu cyumweru cyashize. Aho mu cyumweru cyashize imibare yari hejuru cyane. So uyu munsi none urebye uko imibare iri kugenda igenda igaragaraho kese ziri kugaragara imibare mishya. Ni imibare navuga ko itanga icyizere cyane cyane ko iyo tubonye abantu banduye tuba tubona ko ibintu bikomeye. David, ni ukuri kose. Ahubwo tunashima inzego z'ubuzima kuba mu bigaragara ntako bataba bagize ndetse mu minsi itambutse ku munsi w'intwari ngira ngo muri tweet ya presidence ya perezida wa repubulika hari harimo yuko n'abantu bo mu nzego z'ubuzima bakwiye gutekerezwaho mu buryo bwa gitwari mu guhangana na COVID-19. David, tugiye cyane cyane wenda reka tugaruke ku byo tumaze iminsi tuvuga ngira ngo twagiye tugaragaza tukibaza ni gute umuntu ashobora kumenya kesi zire kuva hehe ziri kuva muri bande ni bande bari gutuma ubwandu bukwirakwira. Tukongera tukibaza se ni kubera iki abantu batabona iza infographics. Iyo tuvuze infographics ni uburyo bugaragara data cyangwa se statistics zigenda zigaragaza uko aho icyorezo gituruka uko bimanuka uko bizamuka ukaba wabi mbese mu buryo busobanutse muri bugaragaza. Noneho kandi wibuke yuko tuvuga gutyo hariho urabona uko ino corona yaje mu kwa gatatu k'umwaka utambutse 2020 uko ibihe byagendaga bijya imbere wagendaga kubona ingamba zagendaga zifatwa zimwe ndetse ukabona ko habagamo gusobanuka guhagije ku buryo bitateraga kwibaza ngo ni impamvu kireka dufatane nk'urugero ushobora kuvuga uti wenda Rusizi bamaze igihe kirekire muri lockdowni nk'akarere bakabitwereka yuko nyine hari kesi nyinshi zirimo kuhaturuka aho ngaho washingira kuri kantite ya kesi ko kantite ya kese ni kimwe mu muntu ashobora gushingiraho bakagira batya bakarokinga umudugudu runaka byarabaye hano hakujya kwirebera umudugudu itandukanye ndetse na hari inyuma umudugudu niba hari abitara ruveje ibintu nk'ibyo na Kigali ni mu murenge wa Kigali icyo Kigali no muri Kicukiro mu Kicukiro icyo shatse kuvuga ni iki rero icyo shatse kuvuga no kuvuga ngo icyo gihe byari byoroshye kumenya ngo hari ahantu hari ikibazo nicyo government irimo gukemura ariko tuvuye mu bintu bya nombre y'umubare wa kese zirimo kuboneka tukajya mu bundi buryo muri strategique mu gihe gitambutse muri ubwiyongere bwa corona harimo kwibaza ngo se noneho irava kuri entité kuri bande ni ikihe cyiciro cy'abantu kirimo guteza kirimo kongera ubwiyongere bwa corona nicyo twibazaga nka bwiza TV mu gihe mu kwezi mu cyumweru gitambutse ngira ngo naho ashaka kuvuga niho na chat twaho ariko David ikintu cyantunguye ubwo nabonaga infographics ya RBC na Minisante igaragaza ko ubwandu bwinshi bwari mu banyeshuri kitakikwereka ko kuko byari ngombwa ko amashuri yafunze. David, hano ugiye kureba wenda tugasa nkaho binyiramo twihuse ino graphic igaragaza yuko kandi tunashimira RBC kuba mu byukuri twarakomeje guteza ubwega kuko tubyifuza ikabikora ibyo nabyo ni rezi tanziza kwitangazamakuru kandi barakoze kubitwereka nyine n'inshingano zabo abanyeshuri baraboneka ko bari mu bantu bagaragayemo COVID ku buryo kuva COVID yagera mu Rwanda abanyeshuri nibo benshi bahuye n'iki cyorezo cya COVID nibo banduye. David, ikindi cyantunguye ni ukuba harimo n'abahinzi abafama ino ntuze irahera mu ntuze irahera mu kwa mbere ngira ngo uno mwaka donc iragaragaza nk'aho ni nk'aho hari ukwezi ugiye kureba ariko nyuma y'abanyeshuri haza abahinzi n'aborozi n'aborozi fama muri rusange. Icyo nibajije se aba ngabo barahuye nacyo ko babaga bari mu murima bari bashobora guhura ariko ubwo buriya ugiye kureba mu ruhande rumwe nk'abantu b'abacuruzi b'ibiribwa imboga n'ikindi iki byose kujya bisarura akabirangura bihererekanya bikajya cyangwa akabijyana ku isoko urumva yagarutse arazanira n'abandi muhakashi nawe akajyana agahereza abandi njye nuko nabibona ariko agahita hakurikiraho abantu bo mu rwego rw'ubuzima n'abakora mu rwego rw'ubuzima
baza ku kiciro cya gatatu ndetse icyaka nibyo bakavuga ko harimo private company staff ubwo ni nka abakozi bakora mu bikorera mu nzego z'abikorera muri PSF cyane cyane giye kureba ibigo by'abikorera ariko n'abakozi ba leta government staff nabo ntago baza ku mwanya wa gatano nabo ntiborohewe wa gatandatu ariko nabo ntago boroshye wa gatandatu jobless bageze ku cyo kubashomeri ariko akenshi za ngendo za hato na hato zidasobanutse za birthday n'iki byose sizihe ni birthday bibone ako ntibyoroshye da ubundi umuntu udafite agazi yandura ari mu biki depression abantu bagiye batakaza imirimo urumva niba uvuze uti wenda dukoresha 30% ubwo 70% nyine iratambagira igatambagira no bwandu rero so jobless twihangane rero cyangwa mwihangane akazi kazaboneka kuri kazaboneka nta mabureme kuri ngo bugende gusarura icyo reka tubivuge twihuse ndabona hano bavuga abashoferi local driver akazaho na airport ubwo airport bavuze airport ubwo ni abayigendaho abayinyuraho cyangwa se abayikoreraho muri operation zikora kuri gabi agakurikiraho abarimo hari n'abavuga ngo nabandi others ikigaragara cyo na police irimo nayo ni yorohewe rutari hasi abatwara amakamyo akazo military abasirikare n'abasirikare wenda n'abapolisi akazo market none gitangaje uri muri market niho hari abantu wavuga ko abantu bakuye kuba bakeke keshi twakikaga ari abantu benshi ofete nicyo nakubwiraga ino infography ifita makuru hanitse ifita makuru hanitse kandi ishobora gukuramo umuntu dileme y'ibyajyaga yibaza urumva akabonamo igisubizo kuko urumva hari ibingi bishobora gukwereka kuvuga ngo for example okay kwikandagira birakwiye kuri buri muntu wese ariko kuvuga uti nibura nininjira mu isoko urumva ndajyana ubwo babongana gute cyangwa se ndajyana ingamba zingana gute nubwo zose zingana ariko noneho urabona ko ibintu bya corona hamwe n'ikintu kimeze nko kuburamingana gucirana imanza niko nabyita sibyo ubu ngubu ati ninde uduteza ibibazo ubu rero simbyita urubanza ariko ndabyita kuvuga ngo ni nko gushyira agapira hasi tukavuga ngo nyamuneka mwa banyeshuri mwe mwitwararike utankwegera sibyo ariko se ko ngiye mu isoko mu mutwe wanjye ntago nabita kwishyiramo umuntu ntago bikwiye mu bintu byo kurwanya icyorezo ariko mbega umutima wanjye urapointinga n'agatoki cyangwa se jyewe ubwanjye ngemba muri iryo soko ncuruza jyewe ndi mwarimu jyewe ndi aba bavuzwe bose nditwararika gute so infografi ni ikintu cyiza rero twifuje batugejeje navuga ko cyafashije cyane David wenda dusa tudatinda cyane banki ntizorohewe nazo ntizorohewe ahubwo se restaurant na hotel n'utubari ariko se muri ko tubari tutakoraga twaba dukizemo bate restaurant ndabona ari restaurant and hotel and ni restaurant and hotel zo zirimo ariko harimo na cleaner ubwo namwe ndabo mu muhanda cyangwa se mu ma office urumva ntago abantu bakora muri ONG turabonamo aba engineers hasi abakora mu bwubatsi house wife abagore bo mu rugo aba mama turabona motari urabona cya kintu motari iri hasi mu bintu byinshi n'iki n'iki motari ntago ari mu bantu twavuga ko benshi cyane abakora mu mabuye y'agaciro akazamo za immigration staff bakirabana ariko nabo baragerageje abantu muri immigration staff ugerageje n'ukuntu ku mipaka yagiye hava ibyorezo no ku bibuga by'indege kandi rwose hano barahanganye ntabwo hakazamo za security guard bano bo muri sekirite barimo umutekano hakazamo na refugee impunzi bari ku impunzi ntabwo ari benshi ni barindwi n'abamukerarugendo rero twabaga tuvuga tuti ni bo wenda wasanga bayiza ariko ni bakeye ni batatu ni bake cyane ni batatu so bino rero biragaragaza kuvuga ngo niba tuvuge hagiye gufatwa nk'imyanzuro urumva niyo mpamvu wanavuga uti nk'amashuri yabanjwe gufungwa iminsi ibiri niba ntibeshye mbere yo kuduha ino lockdown ukaba wagenda ukavuga uti nibura abahinzi barebweho abo muri business person barebeho abaganga nyamuneka mwirinde urumva government staff namwe ntimurangare ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo twifuzaga David birasobanutse cyane ukurikije no infographics urabona ko hari ibisubizo byinshi itanga ku byo twibazaga no ku muntu wese yashobora kwibaza aho ushobora kwibaza uti ninde muntu uzituma iki cyorezo cyongera ariko bigaragara ko abanyeshuri bari mu bantu bagaragaye iki cyorezo ari benshi cyane tukiri ku banyeshuri rero reka twite twanzikira aho ngaho yuko nabonye minisiteri y'ubuzima yabateye agateka iri tangazo rwose rirajyana naryo na COVID-19 David minisiteri y'uburezi iragira iti wenda reka turisome iravuga ngo madamu bwana muyobozi w'akarere nyine bayandikiye abayobozi bose noneho ikavuga ngo aba executive b'uturere bose impamvu ibizakurikizwa mu gusaba school feeding funds y'abanyeshuri biga kunganira
ibyo kurya bitunga abanyeshuri bari muri boarding bakomekiza yavanga mbandikiye ngira ngo mbagezeho bizakurikizwa mu gusaba amafaranga agenewe gutunga abanyeshuri school feeding funds bo mu mashuri yisumbuye ayimyuga ayubumenyingiro ya leta nafashwa na leta kubw'amasezerano acumbikira abanyeshuri uko byagaragaye igihembwe cya mbere cy'amashuri kizagira iminsi myinshi kurenza uko yari isanzwe akomeza avuga ngo ni muri urwo rwego leta yafashe ingamba zo kunganira aya mashuri kuri iyo minsi y'imyongera hagamijwe gufasha gutanga gutunga abo banyeshuri ati ibaruwa ikaba izashingirwaho kugira ngo amashuri asabe amafaranga ya school fees nyine ibaruwa izashingirwaho kugira ngo nyine babashe gusaba amafaranga ku bana biga bacumbikiwe hifashijwe school data management system iyo bita ngo CDMC nkuko bisanzwe bikorwa bizakurikizwa rero nibingibi ubwo abafite amashuri cyangwa se bari kuvana abashuri avanga ngo school feeding muri iki gihembwe mu mashuri yisumbuye acumbikirwa ya secondaire na TVET azasabirwa abanyeshuri hari bari ku ishuri urumva ngo ibi feedings funds izasabirwa abanyeshuri bari ku ishuri ngo nibabandi biga boarding bamwe lockdown yafatiye mu mashuri rugero nko aho muri Kigali bagumye mu mashuri biga nyine bacumbikiwe babamo turaza kugaruka azasetandira babamo za narise njya do Kigali njyamanyura mbona banditse imyenda amashuri arasabwa kunoza urutonde rw'abanyeshuri bafite muri CDMC kandi biga bacumbikiwe ngo school feeding yabazwe ku buryo buri mwana agenerwa amafaranga 2025 David ubu kandi abana basanga bavuga ati leta yakoze yaduhaye buruse nabo simba tari buruse batari batangiye kwirya bakiri muri secondaire abana batangiye kujya mu amafaranga atanzwe mu rwego rwo kunganira amashuri mu gutunga abanyeshuri biga bacumbike kuko kigihembwe ari kirekire ugereranyije n'ibihe bisanzwe kubera ingaruka z'icyorezo none se ni mu 2025 bakurikijwe mu kwezi timing yabyo imeze gute buriye ubwo aya mafaranga agenewe n'igihembwe nkuko wabivuze uvuga ngo igihembwe cyabaye kirekire kandi abanyeshuri still baracyari kwiga bo bari cyari mu mashuri nubwo batiga wenda nubwo bamwe simbizi n'abaniga ariko bose bunganiwe ndi munyeshuri agenewe amafaranga 5000 ubwo nuko rero umuntu abareba wenda akavuga ati leta ijya gufasha nayo tuba tureba ahantu ikuru uko byamera kose burya meki niba umuntu ku giti cye ubukungu bwe buhengamye nubwo leta ntabwo buhagaze neza inyongera mbi rero ni ikintu ntavuga muri aka kanya ariko ndibizere ko itangazo cyangwa ino letere yageze ku bayobozi b'amashuri bakiruhutsa meki nuko abanyeshuri rega buriya ushobora gusanga aba benshi bari babayeho nabi wenda kurya ari ikibazo basigaye barya indyo wenda batishimiye kubera ekonomi kwekonomiza kugira ngo bazabone n'ibibatunga mu minsi iri imbere big up rero kuri minisiteri y'uburezi na government muri rusange gusa ndabona hano hamenyeshejwe minisiteri w'igenamigambi ndabonamo abagiye bamenyeshwa ibintu nk'ibyo ngiye kubaza urumva nyine nk'igenamigambi urumva minisiteri y'igenamigambi n'imari n'igenamigambi nizarekura amafaranga none se meki aha ngaha nta gakino ubonamo yuko bishobora kuba bishyira kurushyo bishyira n'ingasire dongo bigasa nk'iba go ahead cyangwa guha imitekerereze ubwega no kubabyeyi uribwira ko ibi bizagenda bigendeye kuri minisiteri y'uburezi gusa dututura faso ari umudiregiteri uzaguhita ahagurukira mu ijana akavuga ati mwabonye ko na government yo ntako kitakoze nawe nibuze ko ufite umwana ku ishuri kuri 25 ntago bihagije nawe ngeraho bitanu nyine urumva urabizi ko mu burezi byo niko bimeze rwose nta wajya kubeshya uburezi ugira gutyo ukabona umuntu yongeje amafaranga n'ubundi bisanzwe kubaka undi ngo ayo kurya k'umwana undi ngo ayiki urumva ni ibintu navuga ko utareka kubikeka David ushobora kuzigaragaza aho ushobora kuzabona abahari ibigo byongeje amafaranga uraje uzabona inkundura yabyo no kuvuga ngo mu mitekerereze yawe urabona iki cyemezo gishobora kurutsa umutima w'ababyeyi batekerezaga bateho bukera turabona ko ari tubwira ngo tugire gute cyangwa urabona ko cyangwa gishobora kuba intandaro abatari bakayibona benshi barayibonye cyangwa bishobora kuba intandaro yo gufatiraho David agena avuga ko iki kintu leta yakoze ni ikintu cyiza cyane kiraruhura ababyeyi kuko leta irabizi ko ababyeyi nabwo badakora kandi irabizi ko n'ibigo nabyo ubwabyo bifite umutwaro wo kuba bitunze abo bana avuga ko ni ikintu kihafasha David ariko bivuze ngo ntabwo tubizi n'ibyo turimo gutekereza ariko hari ikintu nkurikije uko nkibona ndabona amashuri njyewe muri analysis yanjye ishobora gutuma amashuri ukurikije uko mbibona amashuri ntari hafi gutangira vuba
amashuri hafi gutangira vuba kandi wanareba no kumubare kuri nombre izafashwa ku banyeshuri baba mu bigo ntagari benshi cyane pa raporo yabiga bataha kuko nibirango za nayo ni ntago bitwerevuna ko basic yazi ntago barimo ntago bari mu kereka boarding school ntago abanyeshuri ari benshi uko biri kose aya nabo ni benshi cyane so ufashe ariko ufata abo muri Kigali bonye abiga babaye none urabona ibi ubona kuvuga ngo abo muri Kigali abiga babayo ariko noneho nababa mu byaro kuko kubera ko bagumye yo none se bari gabo ariko byabaye birebire byabaye birebire urumva igihembwe cyabaye kirekire impamvu yo kugira ikibazo no uburebure bwa bw'igihembwe David ntabwo byoroshye ndavuga ko ndakubwira ko uburezi mu Rwanda COVID yabuzanyemo challenge ikomeye cyane uko byagenda kose bazahura n'ingaruka zikomeye cyane cyane zizagera ku bana zigere ku babyeyi abana ubwabo bagiye gusubira inyuma urumva abana bagiye gufata imyaka ibirega kuko urabona umwana wagomba kurangiza muri 2019 cyane nko muri kaminuza ubwo byaranze bigeze 2020 uwo nawe biranze tugeze 2021 urumva ababyeyi n'abana ariko ibibazo by'abana tubishyira ku babyeyi ababyeyi barahangayitse cyane barahangayitse rega no kwirwa n'abana urumva abana iyo bari mu rugo rimwe na rimwe hari n'inshingano ziyongera niba umwana nabyo kagajya kwiga urumva wukana none uyu munsi none akaba ari mu rugo hari ibindi bisaba umubyeyi okay n'inshingano ze kumurera ariko noneho njye navuga ko bitoroshye ku babyeyi hari uwo twaganiraga ejo ambwira ati rwose abana ni beza ariko abana batunaniye pe ati nta ati kandi ntabwo abona ukuntu ufunga abana ati dufite igipangu kinini abantu bari mu bice bya Nyagatare ambwira ati ariko ntabwo bishoboka ntabwo bafunga nyine ati tumenye n'ahantu banyuze ati maze rero maze kubuhagira ukuntu bagaruka basa byonyine bavuye mu kabumba ni ikibazo rero ariko urumva nyine abana babaga bari bize ku kintu cya ikintu cyo kuba ku ishuri akaza agasubiramo akajya muri etide akajya kureba ibyo bamuhaye urumva yabaga ari bize gusa leta urebye kuba abanyeshuri baza mu bantu bagaragajeho ubwandu cyane bwa COVID-19 leta ikagarida sanfuruwe igakomeza umutsi ikavuga uti nk'umucyaro par exemple ntago tubacyura tu muriga muragira gute ibintu nk'ibyo ngibyo wavuga yuko leta yahabaye umugabo ntabwo yababeshye kuko urabona ko twabonye imibare amashuri yagombye kuba afunze yose gusa David ikibazo kinakomeye njyewe mbona uvuze ku kintu cyo gufunga amashuri tujya tuvuga ku Rwanda rukataje muri ikoranabuhanga ariko David ni challenge ikomeye cyane niba dukataje mu ikoranabuhanga kuki abantu bahagarara kuki abana batiga dufata urugero amashuri nk'ubu amashuri ahagaze yose za kaminuza ntizikora amasegonderi menshi ntakora nuvuga ngo ikoranabuhanga tuvuga kuko rirahari ikoranabuhanga naryo ni challenge kwayo tuzanabivugaho mu kiganiro cyihariye urwego revo ikoranabuhanga ririho ushobora gusanga ariko kandi wanareba ukavuga uti par example niba umwana yize ariko iki kintu kirimo disproportion yonda nakubwiye aho usanga bavuga ati ngiye kuri radio ndo ngiye kuri televiziyo ukavuga uti umuntu wize ku ikintu kiri audiovisuelle ashobora kugira ikintu afata nibura kurusha uri kuri audio gusa ukongera ukavuga uti se noneho izo radio uretse kwa kundi bajya bafata umwana bakamufotora bakamakira ku kinyamakuru afite aka radio mu ntoki abantu bigira ku radio biragoye ikindi kindi ibi ni challenge gereka n'aba professeur cyangwa ibigo by'amashuri bakeneye story bakeneye kuba kwinjira mu ikoranabuhanga bakamenya nk'ikigo niyo cyari secondaire kikagira website ushobora kugenda ugasanga amasomo runaka amatutorial yaba ari PDF yaba ari video ishobora gufasha abana ejo hari ahantu nari ndi kongera ubumenyi hari ahantu nari ndi twicaye na hari abantu twari kumwe gutya nkuko twari turi kumwe ariko nza kubona umuntu umwe ari busy none ndabaza se kuri busy cyane kandi twarimo tuganira tundimo gukurikira amashuri yiga muri kaminuza yigenga za hanga muri Kigali ngo bigira online noneho nkajya mbatega amatwi kumva abanyeshuri n'umuntu arimo kubigisha audio yumva nanjye nagiye kumviriza amasomo barimo bashwana ariko rwose prof baturi hasi rwose mu ndirimo kuvuga tukubwira ko ibyo uvuga ni ugusoma gusa n'iki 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 ntavuga se barimo kugira ngo abigenze gute noneho bakoresha ngo zoom so uko birahenze ubwabyo ngo bitwara amayinite menshi urumva bitwara za megabyte abarimo ntabwo tuzi ko bahuguwe nk'uko babivugaga kwigisha muri ubwo buryo network sinzi ukuntu imeze nyine bisaba facilitation menshi cyane birasaba gushyirwamo amafaranga menshi cyane bisaba ko umunyeshuri ubwe nawe abagira access kuri internet kandi murabizi ko mu Rwanda hose ntago internet nubwo u Rwanda ari mu bihugu bifite internet ihenze nako ihendutse ariko iracyari hejuru y'ubushobozi bw'abantu accessibility yayo irahendutse rwose ugereranyije no mu bindi bihugu ariko
hari umuntu wese ashobora kuyaccessiga kuko nago umuntu yabatarika ajye kujya kuri internet ariko reka ariko meki urabona ukuntu mujye tuzavugaho nyine mu cyo kigano cy'ikoranabuhanga rimwe na rimwe dukwiye no kujya duprojecta kure kuko uribuka mu minsi itambutse nta n'imyaka 10 ishize niba ari na myinshi n'itanu aho wabonaga telefone yari ikibazo ku ishuri smartphone cyane cyane none ubu ngubu irinda kuba igisubizo kuko ni igisubizo ni igisubizo tujye twirinda rero gufata imyanzuro no kwirukanka cyane hari igihe ikintu gishobora kuza kikaba igikoresho nduvuga ngo ngiye mbona uko ibihe bigenda bihinduka ibyo bihe ni umwanya bitanga wo kugira ngo twebwe tubikoreshemo urumva icyo yaremo tunabikora byagaragazaga yuko twari kuri ku rwego ruri hasi cyane bw'imyumvire ya challenge kuki ku bintu bijyanye n'irikoranabuhanga aho aho twigeze kubona umwe mu baministre amenagura telefoni z'abanyeshuri ngo wari umwanya wo gufata ikoranabuhanga tukarikoresha kugira ngo ridukoreshe nibyo bintu duha tuvuga ngo dukwiye kuba abantu bakorera kuri strategies kuri strategy iyo umuntu akora kuri strategy ntabwo aprojecta imyaka ibiri itatu arareba niba iyo revolution ibayeho ya internet akavuga ati mu myaka icumi bizaba bimeze gute udasibye aragize ibintu nk'ibyo ngibyo so ntavuga ngo rero ubu ngubu iyo baza kubitekerezaho mbere ahubwo wenda nka smartphone ikaba imwe mu mpamba umwana ajyana ku ishuri yashaka abakazi mubikira nimugoroba niba iyo management ishoboka hari aho tuba tugeze uyu munsi ariko nk'igihe cyashize nyine abantu babuzwa kugira urumva ni ikibazo gikomeye cyane ya David wenda dukomeze tujye ku yindi nkuru yindi ikurikiraho u Rwanda rwafunguye ingendo tugende turiramo inkuru nyamukuru ziba zivugwa muri hirya no hino u Rwanda rwagiye rwajyanye Rwandeya muri Centrafrique nawe uriya murwa mukuru wa Centrafrique uhita ngo iki ko nabonye ari ngo arabaheze mu kuvuga arabavuze ngo ni bangwi arabavuga bangwi arabavuga bangi bangi noneho umvise abaturage bahita ngo ni bangiswa Rwanda Air company iyo gutwara ibintu n'abantu mu kirere y'u Rwanda yateye amatako ku munsi w'ejo ibanki nahoze mbona champagne zifungurwa ku bwinshi zaramenwe kabisa ngira ngo David delegation y'u Rwanda yakiriwe na perezida ubwe oya wumva hano harimo ibintu bibiri harimo Rwanda Air kuri iyo trip yayo ya banki hakabamo n'igihugu bwacu Rwanda hakabo igihugu cy'u Rwanda hakabamo ibyishimo byari bihari uzi ko burya kwakira indege bwa mbere ku kibuga cy'indege bikorerwa imihango ikomeye cyane banayimena amazi banayimena amazi na champagne zigafungurwa David nibaza ko uru rugendo rwa Rwandeya muri banki rufite igisobanuro gikomeye cyane rufite igisobanuro byinshi cyane cyane nge ntabwo narije ku mapine y'indege ndebe ku mababa yayo urebye delegation yonyine yagiyeyo haba muri politique haba muri business cyane cyane business haba mu migenderanire n'ibihugu byombi haba mu mutekano David nibaza ko Rwanda yita kubita amapine muri banki nta mutekano nibyo twavuze nibyo nigeze kukubwira ngo ibintu bita junk boot diplomacy kumwe nyine ibihugu kigira kikarasira hafi y'umupaka w'ikindi kigiye agasopo kandi bari imyitozo barimo gukora gusa kugira ngo babereke amaboko yabo so no kuvuga ngo biriya byo kuba Rwanda yaragiye ibanki izajya ijyana duwara ikore rotation ngo kabiri mu kwezi mu cyumweru nako ni kimwe musanzwe ijya duwara biriya ni nk'ikindi gisasu ni nk'ikindi kibombe cyatewe kubarwanya ubutegetsi cyane cyane no kwerekana level ya confidence Loni azwera zina u Rwanda kuko nago ruri mu bagize imbaraga za Loni ziri hariya muri banki kwerekana yuko rwose umutekano uri ku kintu cy'ikwirevyo rwego rw'ejo cyane donc udasumbirijwe udakinishwa rero ni nk'icyizere kuba ingabo z'u Rwanda ziri muri Centrafrique hari umutekano uhagije ni nk'icyizere zahaye abantu bose kuko ndibaza ko batizeye umutekano ntabwo iriya ndege yakakwiye kugira ntabwo yakwiye kugirayo cyane ko n'abasirikare b'u Rwanda mu bari mu barinze kiriya kibuga ngira ngo ni nabo barinze kiriya kibuga mpuzamahanga cyane ariko se guharinda perezida nturinde n'ikibuga urumva biba bijyanye na radiyo buriya of course birimo ngo abarwanya ubutegetsi benshi basimbukira kuri radiyo ku kibuga cy'indege baza kureba basimbukiye kuri ariko yashaka ko byagenze nabyo tubiraho mu kanya ok ukiri kuri Rwanda ya rero navuga yuko ari icyemezo cyo kwerekana izindi mbaraga zo kubwira abarwanya ubutegetsi bati ibya banki mu byibagirwe ndetse hari naho umwe mu bagiye muri iyo delegation ni Bwana Karima Malik umwe mu bacuruzi b'amabuye cyangwa se bakomeye cyane mu bikorwa byo gucukura no gucuruza amabuye nyakubahwa Karima Marike rwose iriya diyama hariya bavuga ko ari karite nziza agomba kuyikurayo kandi wibuke ko Karima Marike ni nawe uhagarariye igihugu cya Czech mu Rwanda ni ukuvuga ngo buriya
Czechoslovakia iri muri banki eh cyangwa ushaka gusanga buriya nibagiye urumva ashaka kujya mu buryo bwa business nk'umunyarwanda ariko nibyo akajya no mu buryo bwa politique y'ibyo bagarariye nibyo ngena na navuga yuko wenda bon kubganye nabana navuga ngo byakererewe ukurikije ingabuzongara zimaze hafi imyaka itari hasi 6-6 niba ntibeshye wanavuga ko Rwanda yagiye jandara yagifungura ingendo yakererewe kujyayo ibintu nk'ibyo ariko cyari giye cyayo ariko nanone twaravuze ngo ingendo nk'izi ngizi na Valerie yazo twirebera muri delegation yagiye ni ihe ibintu nk'ibyo ngibyo urabizi ndabonye ko agiye abadiplomate bavuyeyo muri Istanbul yego havuyeyo urwego rwa diplomasi hagiye abacuruzi hagiye nabubatse rega nabubatse ariko nibyo kuko urumva ibihugu byose iyo birimo kuri kavaringa biva mu ntambara bijya mu mahoro abakeneye ibintu byo kubaka ibiraro kubaka no gukora kandi amazu meza amahoteli nizo business niki urumva hari abafundi gatete hari abajyo gatete ministri y'ibikorwa remezo ministri y'ubucuruzi niba ntibeshye hajyo ministri y'ubucuruzi Soraya yego nukuvuga ngo David abantu babonyeyo izo kubona yo ishusho yabo bifite icyo bivuze cyane cyane kuko urumva Centrafrique ni igihugu kimaze imyaka myinshi kiri mu ntureka y'intambara n'ibibazo bya politique bivuze ko kuba abantu bagiyeyo biravuga ko Urwanda rushobora gufasha Centrafrique mu kubaka ibikorwa remezo na Centrafrique cyangwa se na Centrafrique yafasha Urwanda mu kubona akazi yego no buriya ndibuka ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zijya kurwana muri Iraq na Afghanistan naho ndibanda muri Iraq cyane niyo makuru mfite abantu bahise bakurikiraho nyuma aho bamaraga gufata ibirindiro hahitaga hajyayo kompanyi z'umutekano z'abigenga nko kutubona aya makampani yacu za Interseke n'abandi bose bakajya kuri kuko urumva ntabwo afata umusirikare ngo umushyire kuri buri rugo ariko hari abakire bavuga bati muduha abantu umutekano ukuvuga ngo rero iyo abantu bafunguye ingendo nk'uku tukagira umujyi nk'uriya n'igihugu nk'acyo dukora neza byagakwiye kutajya kuri Rwanda Air gusa ahubwo ukareba ngo niba ari KBS urumva niba ari Royal niba ari iki yo yakora iki muri banki baba fundi bo kuri 42 tujye tubagira niba bavuga ngo babuza akazi ziri ndege za Rwanda ye ni za rubanda rwose uretse ko ubona ko kubijyanye na transport yo mu kirere ntana uzi ku Rwanda kugeza kugira abaturage ngo benshi ku isi mu gukora ingendo z'indege mu mwaka umwe baragenda cyane oya ntago ari kugenda cyane ndakaragaciyemo ni mu gihe raporo yarasohotse ntago ari burabura mu gihe u Rwanda impunzi zatahukaga ziva za Brazzaville na hose bari benshi bakora ingendo abanyarwanda burya bigeze kwiharira amezi nkangari bo bagenze mu ndege cyane ku isi kurusha abandi bose ntagahigo nako ntagahigo noneho reka tugaruke hano ibyo twari turimo yo karagaciyemo no kuvuga ngo iyi mikorere iri smart tuvuga mu Rwanda ya tukavugamo Mr Karima tukavuga n'abandi bose muri mining ni imanuka igere no ku muturage w'inyabimatage no ku muturage w'urusizi na nyarupfu nawe azungukire muri azungukiremo muri izonge yes ni kuzo ngendo za Rwanda mu banki cyangwa se muri uko gushinga amaguru n'amaboko muri banki kuko tuvuge niba Rwanda yigezeyo tukabona we ministri w'ubucuruzi bivuze ko umucuruzi uhano wa mugani wawe wacu nuvuga niba ari wacuzaga amabuye niba ari wacuzaga ibikoresho by'ubwubatsi niba ari wacuzaga ibintu runaka n'umwanya we wo kujyana nawe yungukire kuri ku mubano w'u Rwanda abakora isima abagira ngo n'umwanya wo kujyayo urumva uri buri umumotari uri hano muri Nyamirambo ukajya uhora uvuga uti ndabona akafaranga kagabanutse ninde se wakubujije ariko ibyo ni lobbying ya leta igomba kubikora hagomba kubaho uburyo abantu bigishwa bakitinyuka bakavuga ati iyo tujyanye indege muri banki tuba tukubwiye ngo nyamuneka abantu ku kadege kuri 40 dore hari company yacu yagiye ni gute abantu bajyayo ni gute abantu bajyayo habaho no kugabanya ibiciro by'amafaranga y'indege bigashoboka habaho kubakopa bakavuga bati reka tubakope mugende urumva company yagiye zabishyurire ni diru niba ari diru niba tuvuga uyu munsi wa none Rwanda yigiyeyo tubonye ministri w'ibikorwa remezo urumva kiriya gihugu gikeneye kubaka amahoteli nk'uko twabivuze gikeneye kubaka imihanda gikeneye kubaka ibindi bikorwa remezo bitandukanye azwerazi n'umutekano uri privé kuko n'umutekano wose y'abakomando igihugu cyoherezayo so ibyo rero umuturage giyewe nawe nawe ufite ikinyamakuru nka Bwiza Media Limited urumva twebwe twese niduhugukire icyo kintu tuvuge ngo ni gute najyana yo Bwiza version yacu y'igifaransa ikajya gukorera hariya ubu n'igihe cyo gukanguka ariko urumva nyine n'uruhare rwa leta gukangurira abantu icyo gukangurira abantu icyo kintu nuvuga ngo niba diplomasi yacu yaragiyeyo akajyayo uburyo bundi abacuruzi tuvuga ministri w'ubucuruzi akajyayo ntuza aba bose twavuze nuvuga ngo ni akaryo n'abasante kuko urabona nk'uyu Marike Karema
siwe nyiri legacy clinic niko bivugwa akuru umuntu oya niko ntaga ariko bivugwa oya niba tunavuze rega business za vide navugaga ngo ntajyane no gucukuza bwa mabuye y'agaciro gusa urumva na legacy clinic tuyibone bank urumva bigire ko wa muturage wo hasa avuga ati najya guhinga iki bank twavuze ko ubutaka ngo buhingwa ari 5% muri kirya gihugu kandi igihugu kiri mu Rwanda gikubyishuro 20 na abanyarwanda na abakozi urumva bazi guhinga bazi gukora ni gute uretse na agro processing abahindura ibyo kurya n'iki nibyo ahubwo se numuhinzi usanzwe abanyarwanda mwitwitinyuke twe kuvuga ngo dufite ingabo muri Central Africa iryo jambo rikwiye gusa nkaho wenda ahubwo tumwe ngo dufite ikorwa dufite ubucuruzi muri Central Africa dufite dufite ubuhinzi dufite ubucukuzi bw'amabuye muri Central Africa erega iyo tubona company mu Rwanda nka Strabag par example ni y'abadage ntago byabyikoze hari ikintu kiba cyakoretse mu Budage kugira ngo uri muturage wese wabaye ku 15 kugira ikayonza abazi zina Strabag kubera umuhanda wakozwe n'abadage natwe twakora imihanda entreprise tubaneza horizo n'izindi zirimo zikora imihanda ubwo rero gutaha Rwanda izajya n'indi delegation urumva tubonemo izibe diru z'abantu bo hejuru gusa ariko na rubanda rugufi rwisangaye David reka wenda duse nk'abajya ku yindi nkuru David tugana ku musozo w'iki kiganiro hirya no hino Rwanda ushobora kuba rugiye ku rukingo ariko uru rukingo ngira ngo hakurikijwe ibyo minisitiri w'ubuzima yatangaje ku munsi w'ejo rushobora kuba rutavugaho rumwe gihugu nari niteguye ko rugomba kuhagwara naje mbere y'ino ku kwezi kwa kabiri nkuko RBC yabisezeranyaga ko rushobora kuboneka na mbere ho gatoya ubwo rero unfortunately intaga iyo mbere yabayeho ariko igihe urukingo rwaza rwaba rubonetse minisitiri angamije minisitiri w'ubuzima mu Rwanda aratangaza yuko rwose ngaza araba mu bantu ba mbere mu bazafata urukingo ariko ngenka bana ko abari kwikunda urabibona gute yaraje umuturage impamvu rega David urukingo ruvugaho ibintu byinshi uru ni urukingo abanyafurika bamwe na bamwe bakomanseho bavuga ko urukingo rufite ikirwisha inyuma bibaza impamvu abazungu bafite impuwe kuzana inkingo muri Afurika usibye n'abanyafurika gusa n'abanyarwanda bamwe bagiye bakora comment bati izo nkingo mushaka kuduha nangu manze muzitere ariko ubanza abantu twita abazungu ari igihe tugeze aho ngaho tukagira ngo abazungu ninjije urabona ikintu abantu babanje kujyaho impaka no ku testing ariko harimo n'akantu David niba bakubwira ngo hari urukingo rwagenewe iburayi no muri Amerika bizagenewe n'abanyafurika wowe kubera icyo udashobora gutekereza iyo ibyo ngibyo bibaye ari byo byaba birimo kritike n'ese nta urabona bavuga ngo uyu muti wagenewe kuvurwa wagenewe abanyabura ibura Europe na Amerika no kubeshya biriya ntago ari byo mu miti isanzwe ku miti isanzwe ntago habamo iki kintu ngo yagenewe bagaragazamo ibyo bita imiti generike cyangwa se y'ama specialty ibyo ni ibisanzwe ariko ku nkingo ntago bisanzwe ku buryo ababivuga ntago nzi ko bafite amakuru kuko naho usanga ahantu bibaza ko buri gihugu kibaho cyakoze urukingo ugasanga Uburusiya buravuga ngo bufite urwabyo ugasanga Amerika ifite ubwa abanyaburayi nabo bati dufite urwacu urumva ni ikintu gituma uko byagenda kose ntabwo mpakane bivugwa ko nanjye ibindi bwo kuvuga nanjye nibivugwa nawe uri muri biravugwa ariko bivugwa byose ku bintu bijyanye n'indwara z'inkingo n'iki byose ntabwo biba ari ukuri impamvu mbivuga gutya ni ukubiri mu kubera ko ubundi porogaramu buri gihugu ku isi icyo bita porogaramu RLG de vaccination PEV n'ahangahira hari rasanzwe no muri porogaramu yo gukingira abantu mu Rwanda dufitemo inkingo zitari nkiya harimo n'izimpasa n'iki byose rero umuntu usanzwe ukingiza umwana bagakingiza imbasa agakingiza umusonga agakingiza iki n'iki byose akamukingiza inkondo y'umura kumva ngo urukingo rwa COVID-19 ruzaza ntago azakingiza umwana cyangwa ntande nazi urukingo rw'urukingo ngira ngo rufite abishywa benshi cyangwa se rufite abantu benshi baruvugaho ngira ngo abenshi banabivanzemo n'ibintu by'imyemerere imwe mu mpamvu bitera urakoze cyane imyemerere ariko na kimwe mu bintu bibitera ntago ari umwe ariko kuri COVID gusa ubu ngubu n'abantu baguha amakuru y'igihe malaria yadukaga bakubwira ko kunywa kugira ngo anywe kwa ATM yari ifite amagambo yayo urumva cyangwa se kororokwine ku miti yabanje sinibuka neza na za kinini noneho no gihe imbasa yadukaga none se saga yuko muri Nigeria uzi ko ari abantu hatenze kuva imbasa muri Afrika na n'ubu ngubu ndetse no mu mpamvu Boko Haram ishyira imbere bugira urukingo rw'imbasa rurimo ko batagomba abanyanijeriya batagomba gufata urukingo rw'imbasa still intambara imeze nk'iya COVID abanyanijeriya bacyaye ngira ngo uru rukingo ruvuga ngo wese cyangwa Magufuli niwe wavuze ati uru rukingo nta mutanzaniya uzarufata none se Magufuli katavuga ngo ntibagafate n'urw'imbasa z'abantu
zose nize ariza ko arasite wasanga afite uburyo yarubonye to so nuvuga ngo ngo turi kusubiza kucyo ministre yavuze ko wagaza rufata mu bambere ministre abaye nkugira ama prejije ngo kwereka abantu wenda navuga ari nk'urugero ashaka gutanga kugira ngo abantu bumve ko urukingo wenda nta kibazo kirimo ntore bameki umuntu yashatse gukritika ministre cyangwa kumushimira ntabwo yabura haturuka none se nk'ibyirimo kuvuga uti hari inkingo z'abazungu n'inkingo z'abandi bantu bagize nyine urumva umuntu ufite iyo roho yo kuvuga gutyo yanavuga ko ministre yikinjije ku kingo rwa VIP hakaba n'urukingo ruzaha ruzampa ko ministre yuzuza uzagacupa afete mu kinyarwanda ari umugani abanyarwanda nabahanga cyane mu bugafanganzo bwabo bajye bavuga ngo ugushakamo inkumbi ngukuyungura nakuramo inkumbi biri ukugoso sindiza eh ntabwo umuntu yakuramo inkumbi agushungura ukomeje ugushungura kuko yenda kose gara David abantu nabo bagomba gutekereza nyine urumva batekereza ntacyo ariko ikintu cy'ingenzi igikuru cyane ni igisubizo cyiza kuba icy'ingenzi nuko uko icyorezo kije gutya haza information urumva hakaza nibihuha noneho ugasanga nta rugurenganyiriza umuntu wumvise igihuha umurenganya rega David ibihuha ni umwanya reka babwire rimwe rimwe rigiye tujya abantu baba muri rimwe twanga ibihuha rimwe rimwe rero kudabone ikindi kintu yakumva uzi kuri igihuha kihuta rimwe rimwe twanga ibihuha ariko burya nibihuha ni byiza ni umwanya reka se David ubundi biba bitabayeho ba PR bakora iki bagomba gufata umwanya wo kubeshuza niba ugiye kuvuga ngo nange ibihuha bitabayeho nta abanyamakuru babona akazi oya sinago nakuzwe ntabwo dukora ibihuha ariko ndeka nkubwiza ukuri niba ibihuha bihari umwanya w'akazi ka PR nicyo kiba cyaramujyanye mu kigo umwanya wabo ba ministri nabo bandi bose ngo bagaragaza ukuri kw'icyo kintu kuko akenshi ibihuha biza binatanga challenge kuri cya kintu runaka cyangwa se kuri ya program runaka iyo challenge rero iza irimo za analysis ushobora gukora analysis umata ariko ibi bintu navuga bishobora kumvikana ariko ibyo avuga ntibyumvikana kubera impamvu izi n'izi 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 maze rero kubera amakuru nk'ayo ngayo abariho uretse kuri ibigo byinshi bya leta nibyigenga bigira abantu bashinzwe communication no gutanga amakuru n'iki byose nibyo twanavugaga ngo muri ino minsi hakenewe ibigo nka za PSI n'iki byose byinjira muri kintu cya corona nizo muhazi bakazi mitigating bakazikuraho wanavuga ko na ministeri y'itangazamakuru aho bikeneye na communication yagaruka ntabwo yabakabije ntabwo nkuru anishye ya ministeri itangazamakuru yo iranakeneye ibihe turimo bikeneye amakuru cyane nibyo twavugaga kare tugeze mu birega ubu harwana harwana information wala nibyo twavuga nibyo twavugaga kare tuvuga ngo wenda arije kigize kubaho ugasanga Benedict irimo kurwana n'umwana washuguritse agatelefone karimo kandi nyamara karimo ntoze ya opera karimo opera ugasanga arimo kuyihondagura ariko ubu ngubu rwo tutangiye kubona ko ufite smartphone akurusha gukurikira amasomo neza kubera covid so n'ubu ngubu rero hari igihe kigeze gutambuka ukubona hari ministeri zidakenewe bakuraho itangazamo kuheruka kera kugaruza mu kigo ariko ntabwo ntiyari bwo yari ikenewe ariko ubu ngubu icyo navuga cyo ministeri itangazamakuru irakenewe kurusha n'izindi ministeri irakenewe ngo ishyireho polisi y'uburyo abantu bakwiye kuba babona amakuru kuko YouTube cyane urabona nk'amasocial media YouTube zarazamutse sina YouTube gusega David rega abantu barebe social media muri rusange barebe za Instagram barebe za Twitter Facebook barebe YouTube barebe ni nyinshi cyane kandi zose noneho uyu munsi none nibwo zigeze aho zikora kuko uyu munsi none umuntu ashobora kugira social media ikamubeshaho ntiwabonye se RMC ishatse kwitendeka ku ma social media kuko byagenze ahubwo hashyira igihe muze tuganire iya iriya ngira ngo ubundi social media ubwazo ziregretingwa n'ibigo biba byarazishyizeho kuko ubwabyo n'ikikwemera kugira iyo social media hari policy runaka hari ibyo uba ugomba kuba wuzuje nyine urumva icyo nshaka kuvuga ni agapolemike kabanje kubona hano ari karekare cyane social media abantu bitanga ba youtubers sinzi n'umuyobozi w'itangazamakuru gikomeye ugeze kuvuga ngo abana ba youtubers bavuga ibyo ngibyo asa nk'uwaca amazi nyamara agasanga igihuha cyangwa se runaka kuba umuyobozi w'itangazamakuru gitangazamakuru kitagira iyo social media nyine ni nk'ibyo ngibyo ku buryo ubu ngubu ibintu bya social media biri muri cadre y'ibyo bita influencers ubwo ziri influencers kuko zamaze kuinfluence abantu umva David aka gakino ni gaharira ngo ndi RMC ngo ni media ya kaso ndi kaso nta nubwo nabishinzwe ndi kaso iba muri capacity breeding yo yubaka ubushobozi bw'itangaza makuru hakenewe rero RMC ni regretting iri makuru ni regretting social media so nuko ubikira nayo ni umuregreta ariko ndakubwiza ukuri ibintu bikeneye ministeri itangaza hakeneye ministeri itangaza makuru muri no niba hari niba hateye inzige tukavuga ngo hakeneye wa muti wo guhangana nazo niba hateye corona ministeri y'ubuzima igahaguruka niba hateye umutekano muke tukana abasore bambara iroga akaza ministeri w'ubuhinzi kuko igomba kwita ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubundi abareba kure banyakubahwa abayobozi b'igihugu murebe ko na ministeri ishinzwe amakuru n'ikoranabuhanga noneho irakenewe kurusha igihe cyose abantu batekereza ubu ngubu ntibwo ikenewe
sindagura rero ntabwo ndi rutanga rw'amaboko afite abazi aho ako nagacema hanini ahanini gashingira dushingiye kuri cyacu kintu kibihuha bikomeza gusirikira kuri social media usanga umuntu akora abifata akabishyira kuri YouTube akavuga uburyo bwo rukingo ruzica abantu undakaza akajya kuri Twitter akabivuga ndakajya kuri Facebook abandi bagatwa tudownloading bakivuga duhererekanya cyane cyane abahanuzi babonye akaryo ariko se amaterano amadini yarafunze urumva nta rusengero urimo gukora n'iki byose udashakiye ahandi wowe wabigenza gute abahanuzi abitwa abahanuzi barabyandika da bagahita bavuga ati birakomeye 336 si sa sosa ariko wenda byo byanashoka oya reka mubwire hari inkuru yakora rihoze indirimbo yakora rihoze yana igivuga ngo televiziyo na ordinateri ngo nimenyetso byo kuza kwande kwa Yesu kwa Antikristo ariko ugiye kureba korari cyangwa koze yana inshuti zanjye ntabwo bashyize mu majwi wasanga byabe ndi bavugaga ngo televiziyo na ordinateri nabo barabikoresha muri studio cyangwa muri production none se kandi barabibonaga icyo gihe babibona ibintu bya Antikristo bya Antikristo so nibi rero tuvuga by'urukingo ni kwestiyo yuko hari amakuru abadahagije ndabindi kintu cya mbere ruzamenyerwa byo no muzindi zisanzwe information mu Rwanda igire ki kuko kutaba kikwayo ngira ngo niho hantu habamo ubuyobe bwinshi cyane ariko n'uruvanga ruri yajingo ya radio Rwanda bajya bavuga ngo ikintu cya mbere n'amakuru nabo baba bizi n'amakuru ariko noneho bibuke ko hari amakuru avanguye hari n'amakuru avanze ntakeneye rero n'umuntu kandi n'avanze akeneye rubitire kuko David avanze azana na byacitse kandi byacitse abantu bayumva kuko rugira no mwitangaza ko bavuga ati kubimbwa nko mu Rwanda ukurikije umuco wacu guteye kubimbwa yarya umuntu ni bisanzwe ahubwo ko umuntu yarya imbwa mu muco wacu ni ikizira kandi bakirengageza yuko izo uko umuco wagiye ukura ushobora gusanga n'abantu bagenda bisanga mu gihugu ikintu cyo kurya imbwa aho byabaye imbwa yabaye iboro urumva umushinwa se wayikura hehe oya n'abashinwa babino icyo gihe igihugu kigenda gitera imbere nko nguko usigara ubona ko cya kintu witaga ko ari skandale cyaje kuba mu buzima busanzwe umuntu wenda ushobora kumaze kurya imbwa nk'icumi amaze kuzimenya wabimenyera ibiki ushobora gusanga babandi bari baje kuba zambushetse za 200 za 500 baze ikintu nawamenya tutabikira isoko ariko hari bavuga ko karyoha ako ntabwo ndabyo ibyo ntabwo tubizi ariko David ikintu cya mbere gikenewe aya makuru yose rero urabona aho isi iberenzaho tugeze uyu munsi buri kimwe kiruzuzanya ushobora kwirengagiza iki ngo ahari amakuru nta kintu avuze muri corona ugasanga arakuvangiye ku rukingo hari akavideo kamaze iminsi gasirikira ku banyeshuri ngo bahantu niba ari muri Kenya simbizi ngo babashyiriye urukingo ngo bahita basimbuka birukanka bose bagatoroka ariko baragahimba naho ari ariko minisitiri ajya kuvuga gutya ngazakingirwa ku mwanya wa mbere aho kugenda neza yuko minisitiri agakwiye gutinya kuvuga ijambo nk'iryo akavuga ati nyamuneka tuzakingira abayobozi bazikingiza rubanda abaturage barangiye nkagira ngo azazinda yabukuru none yavuze ngazakingirwa harimo saga ya information ziri long harimo information zifite ikibazo aho usanga nyine abantu urukingo buri muntu wese arufiteho amakuru atandukanye hari amakuru ava mu bahanuzi hari ava kuri social media hari ava mu bategetsi hari amakuru ava mu bitangazamakuru biri credible cyangwa se n'ibitari bidafite credibility urumva ni ikibazo gikomeye cyane icyo nakwisabira minisitiri wangamije yifite uyu mwanya reka improfite n'okaziyo rwose niba azaba uwa mbere mu kwikingiza urukingo rwose nanjye azandemere nanjye mbuwa kabiri ariko urumva David uko byagenda kose iki gihugu cyacu gikeneye amakuru gikeneye itamajoro y'itangazamakuru cyane rwose atuyite gutyo gikeneye itamajoro y'itangazamakuru izafasha guhangana n'ikintu muri kabineti iyo bagiye muri kabineti reka mujye muvanga itangazamakuru ngo riri muri RGB RGB niyo ngo ngikongera ngikangura imyenda roke RGB ntabwo isi muri imyenda roke mu isigaye ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere ese niba uri umuntu muri RGB aracyajya muri kabineti ndashaka kumenya ko n'abatangazamakuru n'itangazamakuru bari hagarariwe ushaka kuba atajya muri kabineti hari igihe yajyaga muri kabineti mu gihe gitambutse we n'URDB kuko URDB niwe wari wemerewe kujya muri kabineti bari bombi icyo gihe kugiye cya minisitiri Shyaka umuntu ababaza neza yumva kandi shuwa ndabizi ni ukuvuga ikintu kuvuga ngo barebe ko nta se ko nta RGB ntabwo ijya mu ntuzi kuko sindabona igaragazamo kuko igira ibintu byinshi cyane ikora sindabona itangamo kuko ubundi twumva mu nama bavuga ngo minisitiri runaka yatanze ibintu kandi RGB nanjye ndimo kwibaza niba yaravuyemo ariko kuri izo proposals z'abantu babiri bari bemerewe kwiyongera muri government aya nta warurimo ntacyo harimo wa RDB icyo gihe rero nta kibazo ariko urumva ko niba RDB ari ifite itangazamakuru yagiye kubijya no muri kabineti cyangwa se igafata ubushobozi burenze mu guhangana n'iki kintu cyitwa ibihuha cyangwa se
fake news ziba zisirikira izo zishingiye ku bahanuzi zishingiye mu binyamakuru mu bitabo harimo n'abantu barimo basoma ibitabo bagasanga corona ngo yari yaravuzwe kera cyane so urumva rero ni ibintu bigoye cyane David naho indirimbo ya Michael Jackson barimo bavuga ko corona ngo na mask n'iki byose ntuza ngo na Obama ngo yigeze kwivuga n'ibintu biki kandi ko nabanga byose byari korareka babisubiramo bakabishyiramo nyine tugeze mu gihe technology bwa ifite imbaraga ari nayo bisaba ko information nayo bwa igomba kuba iri strong kurenza ibindi byose. Reka dusoze ikiganiro cyacu tubashimira cyane ikiganiro hirya no hino. Ikiganiro nafatanyije na mugenzi wanjye David Eugene Marshall. Nge na Rimeki Kayiranga. Mwakoze gukurikira Bwiza TV kuri channel ya YouTube.